Amagambo aryoheye amatwi, amagambo meza y'urukundo, story nziza z'urukundo, mukarara muzivuga kuri telefone. Amasaha menshi wakamaze urimo utekereza, amasaha menshi wakamaze urimo uraruhuka mu mutwe, amasaha menshi wakamaze uri gutekereza ku muryango wawe, ukarara uyavugira kuri telefone. Uri kuvugana ngo n'umukobwa, ngo ni chérie wawe. Chérie wawe murara muvugana kuri telefone, uwo ni chérie nyabaki? Ako ni agahararo bro, ako ni agahararo. Warangiritse, warangiritse. Amagambo nyine ngo ndagukunda, nkubuze napfa. Ndagira ngo nkubwire ko iyi ngiyi ari imiteto. Igihe kimwe kizagera noneho tubona urukundo nta n'urwo ushaka kumva mu matwi yawe. Ijambo ndagukunda nta n'iryo ushaka kuzongera kumva mu matwi yawe. Igihe kizagera ubireke man. Yo my man, ibisanzwe nitwa Dudu, kora subscribe kuri Sangwa Media TV. Nzajya ngumya mbagezeho izindi story nziza cyangwa amasound aryoheye amatwi nyine yigisha, nyine yakwigisha. Hakugabanya ibintu byo kurara muri telefone ngo uri kuvugana na chérie wawe, ngo uri kuri chat, bigatuma mu gitondo utajya mu kazi nyine kabisa. Ko waraye urimo uvugana n'umukunzi wawe.